Kuri iyi mikoro za Gasoro Comedy, ahangaha tukaba twagiye mu cyaro hahandi mujya mwumva ngo ni icy'inkanga. Tukaba tugiye kuganira n'umusaza atubwire ese iyi shampiyona y'u Rwanda arayumva gute, ibintu byo mu mahanga arabyumva gute, igura n'igurishwa. Ubundi dutangira tukubaza ikibazo cya mbere: ufana iyihe kipe? Amazina yawe ni ayahe? Njye reka ngenda ngenda kubwira, tumaze imyaka za 95 turajaga turafana APR. APR ni ikipe iraje iravuga ibintu byinshi cyane, ikadukorera, irajaga irakora ibintu byinshi cyane. Ni ikipe y'icyitegererezo, twavuga yuko Abanyarwanda barajaga barakunda. Nta kindi nagira ngo nasubizaho, kuko njyewe ndajaga mfite impano, nubwo ndamaze gusaza, mfite impano yo kuba nakwagajiriza umupira nka Rugangura Gisele. Ok, rero izi ngizi turimo ni studio za Gasoro Comedy. Ubundi mbere ya byose, ubu ngubu ugiye gufata mikoro unyogagiriza umupira, wenda nk'umukinnyi ageze muri surface atere, nagera imbere y'izamu agiye gutera ibe penaliti, iyo penaliti nayo uze kuyogeza atsinde igitego, twumve koko niba ufite impano y'umupira. Jewe se uyu urajaga urashaka ko ndogagiza umupira? Wowe ikintu uri bukore, uravuga ati wenda ati arazamutse, ninde? Ni Kylian Mbappe, ageze muri box, baramuteze, batanze penalty, penalty ka tugiye agiye kuyitera, katureba arifoye. Ni uko nguko mbishaka. Atake, reka twatake, reka twatake ikipe. Rugangura Gisele arazaga arazamutse hejuru. Njyewe ukuntu nshaka noneho yuko ubigenza, wowe ugiye, ngiye kuguha urugero rutoya, noneho wowe urahita ugira ute? Urahita unyereka impano ufite. Attention, twinjira muri match neza cyane hagati y'aya makipe yombi yagiye aba ubukombe. Bayita ngo iki? Bayita Real Madrid na Barcelona. Bari gukinira kuri stade y'Iwembura. Umusifuzi wasifuye ninde? Ni Vestina. Attention, katurebe, cenga cenga cabaraza, indi ni Lionel Messi, cenga umwe, cenga babiri, zamuka ajya kujya muri bonus, hey, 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 cenga umwe, cenga babiri, yinjira muri box imbere y'izo, ariko nuko mbishaka, uko mbishaka. Iyo urajaga uravuga uko nguko, reka ndajaga ndapfukama uko nguko. Haya haya haya, ikipe ya APR na Rayon Sport bitangira uko nguko, bikaba bigiye kwinjira mu kibuga, bakaba biteguye urutaro rw'imyumbati kugira ngo babashe kuba bakina umupira. Ako kanya batangira gusimbuza amagodiyo. Reka turebe, reka turebe. Rugangura Axel yatatse, yatake, atake, go! Muzeyi, ko mbona ukeneye ngomboni kurenza uko wakenera kogagiza? Oya, turajaga turavuga, nta myuka tukigira. Oya nyine, jya kwa muganga hari bombo. Uri kuza guserera kuri zino mikoro wowe. Njye naguhaye urugero, ntabwo warwumvishije. Ariko nawe urajaga uratuka umusaza, uzi ko barajaga bakumvishe bagufuha. Oya, njye ndakubwiye ngo wowe ibintu urimo urabizi, cyangwa hano uri imbere y'imbaga y'abantu, abantu bari kukureba ari ibihumbi n'ibihumbi, ukaza. Hola hola hola, yari wa mukinnyi wanyu wogagiza umupira, ari kumwe na Fabu Fine for Fire. Niba wumvise igihangano none dukoze aha kikaba kigushimishije, please ndagusaba kuba wakora kuri like, ugakora kuri subscribe, ugahita wongera ugakandaho, ugakora ku nzogera kugira ngo ujye ubasha kuba wabona ibihangano turi gusura muri iyi minsi. Please, ndabakunda cyane, bye bye. Aracyari Mr. Og, Mr. Ambassador.